Yesu ashimwe cyane. Bibiliya itubwira yuko Imana yacu ni urukundo. Yesu ashimwe cyane. Usomye mu gitabo cya Yohana, ijambo ry'Imana riratubwira Yohana ibice cya gatatu mu murongo wa 16. Reka tuwasome. Dusomere Yohana 3:16, umanuke kugera kuri 18. Yes, I should be challenged.
ubushize twavuze ku mpano ya Dawudi. Imana ya Dawudi yavugishije Imana cyane, Imana irayurwa, Imana itekerezaho, Imana na ako kanya ihitimo Imana. Abayisiraeli bose bisanzemo, iramubwira ngo Dawudi ngo kuba byonyine batekereje kunyubakira inzu ngo nanjye sinemeye yuko umpa impano, kuko mu biganza byawe hari amaraso wabaye umusirikari wararwanye, kuko ugiye kunyubakira inzu ahubwo jyewe nguhaye umwana, nguhaye umwana, uzabyara umwana witwa Salomo. Salomo bisobanura umwami w'amahoro, uwo nguwo azategeka Abayisiraeli abategeke mu ngoma y'amahoro. Ingoma ye ntawe uzayihangara kuki, kuko hari mishene Imana imuhayemo. Haleluya. Uwo mwana, iyo ngoma ya Salomo, nta mwami wagombaga, nta mwanzi wagombaga kuyitera, n'uwari kuyitera yari kuyigiramo ingaruka, kuko yari ishinganishijwe, kuko yari ingoma ije kubaka inzu y'Uwiteka, yari ingoma yabereyeho impamvu y'Imana kubera umutima w'urukundo Dawudi yakunze Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana iramubwira ngo umwana wawe Salomo uzabyara. Salomo, Salomo burya niho iryo zina rya Salomo niryo rivukomokaho. Shalom, shalom ni peace. Haleluya. Abayisiraeli babayeho mu ngoma ya Salomo, maze Imana ibaha Salomo kubera uwo mutima wo gutekereza. Ndashaka kugira ngo uyu munsi wa none, mu gihe dutegereje byinshi by'uko Uwiteka adukorera, ese ari naryo jambo twaganiyeho kuri umwaka, umusozo w'umwaka, witeguye ute kugendana n'Imana? Weho urateganya iki mu migambi yawe? Kuko hari icyo Imana igushakaho, hari icyo Imana uteganya ko igukorera, hari byinshi ariko nawe hari icyo Imana igushakaho. Ntabwo Imana yapfuye kukurema ngo uze mu isi gusa ubeho, iguhereza gusa ushaka ibikuta umunezerwa, ariko nawe ubuzima bwawe hari icyo Imana yakwemeye kugira ngo uze gukora. Haleluya. Abantu benshi bakunda kuviva fiture, ugasanga umuntu ni nkaho ubuzima bwacu buri muri budget. Dufite ibyo dukora muri schedule y'ubuzima no muri schedule yo mu mwuka. Haleluya. Ubu ngubu wakubaza hari ibyo wamaze guschedule uzakora mu kwezi kwa kabiri, mu kwezi kwa gatatu utaha mfite n'ubukwe, mu kwezi kwa karindwi nzaba namaze kugeza inzu yanjye ahangaha, mu kwezi kwa munani nshobora kuzanyaruka muri Korea wenda na Canada nkagera bakora iki, mu kwezi kwa cyenda buri muntu afite budget ibyo apanga mu mwaka uzaza. Haleluya. Ariko iyo ugiye kureba muri kalenda spirituel, ukareba imigambi dufitiye Imana cyangwa se mu buzima bwo mu mwuka, usanga duha Imana umwanya wasagutse. Ahanini cyane abenshi muri gahunda yo mu mwuka ntabwo iba muri proje zacu z'ubuzima. Haleluya. Birakwiriye kugira ngo dutekereze icyatumye Imana iha umugisha ukomeye, Dawudi, nuko Imana yabonye mu migambi ya Dawudi Imana irimo. Haleluya. Ese mu mugambi wawe muri 2020 Imana, gahunda y'Imana iteye ite? Yesu ashimwe cyane. Ese mu mugambi wawe witeguye gukorana n'Imana gute? Ubundi imirimo, umusaruro mwiza uva mu nyongera y'umuntu. Yesu ashimwe cyane. Nushaka gukomeza, ushaka amafaranga menshi kuri konti, uzashaka ubuzima bubiri, sibyo? Siko bimeze? Niyo famiye cyangwa se ukore overtimes. No mu mwuka ibyo dukoreye Imana byose Imana ibiguheramo umugisha. Nushake imigisha byinshi rero, ongera umusaruro mu mwuka. Haleluya. Ongera umusaruro mu byo ukorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Ibyiza byose dukoreye Imana, umurimo w'Imana wose uzakora, Imana izawuguhera umugisha. Niba ushaka imigisha ukaba udashaka umugisha, ongera umusaruro mu mirimo yo mu mwuka. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ushobora gusarura aho utabibye. Niba dukeneye gusarura mu mwuka, mureke tubibe imbuto zo mu mwuka. Niba dusarura kuko ibyiza byose biva ku Mana, ni umusaruro wo mu mwuka.
bakwita umusazi.